Ushatse abashumba benshi n'abaririmbyi b'abahanga n'insengero z'ibitangaza, byose wabibona, ariko kubona umuntu yera imbuto, ushobora kugenda bukira. Mu myaka mike maze nkijijwe, mbere bigitangira, ndavuga ninjira mu gakiza, iyo wabonaga mwene data wahita ubona ubonye umuntu wo kwizegwa, wasigira inzu yawe ukagenda, wasiga muri botike ntiyibe, ukumva ni umuntu wo kwizegwa. Ariko muri iki gihe birababaje iyo wumva abantu bavuga ngo ngewe ngo hagukoresha umurokore, ngo nakoresha uwutari we. Ubwo habaye iki? Ni uko abantu nubwo binjiye mu itorero bagatsindishirizwa, uyu murimo wo gupfa ku ngeso kugeza ubwo bahinduka kuba bizegwa ntabwo twawemeye. Ntitwemeye ko Kirisito awukora mu buzima bwacu. Iyi mirimo ya kamere, ushobora kunyemeza ko kubera utinze mu rusengero, iyi mirimo wambwira ko ntayo ugira, ko habuze ikiyivomerera gusa. Umunsi basukaho utuzi, ndabizi ko byashibuka, byashibuka. Ubu ntabwo wavuga nabi, ariko umunsi habonetse impamvu yo kuvuga nabi, tuzamenya niba wavuga nabi cyangwa utavuga nabi. Ubu ushobora kunyemeza ko utasambana kubera ko uri umurokore cyane. Imana izabikurinde rata. Ariko umunsi basutseho utuzi, nibwo uzamenya ko iyo kamere yapfuye muri wowe cyangwa ikirimo. Ubu washobora kutwemeza ko utakwiba, uwaguha ibintu utazatangira raporo, uri ntawe uzakubaza uko byakoze, nibwo twamenya aho ugeza kuba umwizego. Igihe cyose Imana yanyujije muri test y'utuntu tworoheje, hari igihe nireba nkibaza: uyu ni Desire cyangwa ni n'uwo bavukana? Nkibaza na ya myaka yose maze mu gakiza, akantu gato nyuzemwo kangejeje aha. Hanyuma icyo nize ni kimwe: igihe cyose mbonye uwo ndiwe, nize kubizana ku musaraba. Ntabwo Yesu akoresha utuntu tunini. Ushobora kunyura mu muhanda hariya ugatsitara ku ibuye, ugahita urivuma, kandi ugahita ubwerekaho kuvuga ko Satani yaguteze ibuye. Ibyo twihutira kubivuga, ariko ashobora kuba atari na Satani, ari Imana yagira ngo ikwereke ko umunwa wawe ukivumana. Kuko niba utinyuka kuvuma ibuye bikorohera, no kuvuma umuntu bizakorohera. Abashoferi bari aha, nzi ko muzi ukuntu abashoferi bagenda batukana kandi bazamuye n'ibirahuri, n'uwutuka atakumva. None si iyo kamere ugira ngo ibiri iturimo, nta hantu iba yaragiye. Hari ibintu byinshi byihishe muri twe. Gutaha ugasanga umukozi yashiririje, réaction ugira iyo wahuye n'ikigeragezo ni wewe w'ukuri, ibisigaye uratubesha. Kuri uriya mwifato, attitude ugira, kuriya kuntu wifata wageragejwe, umwifato ugira wahuye n'ikibazo, ni wowe w'ukuri, niho agakiza kawe kagera. Naho ibindi barabikubeshe cyangwa warabyibeshe. Ariko icyo nagira ngo mbabwire, urukundo ntirushoboka n'izindi mbuto ntizishoboka tutemeye gupfana nawe no kuzukana nawe, no kuzukana nawe. Dukwiye kwemera kamere yacu tukayibamba ku musaraba, kuko Bibiliya yatubwiye ngo akabuto kataguye mu butaka ngo gapfe gakomeza kuba kari uko kari kari konyine, ariko iyo kemeye gupfa kakabora, kera izindi mbuto nyinshi. Buriya murabizi ko batera igishyimbo cumye cyangwa se ikigori mu butaka, izuba iyo ryavuye habamo chaleur imenagura cya gihu cy'inyuma, hanyuma akari imbere kakagondora. Hano tuza gucelebratinga ibyo Yesu yakoze muri twe, ariko hari ahantu duhurira n'ubushuhe higiriye bukamenagura kamere, bukayica, hanyuma imbuto y'Imana irimo ikazamuka, ukagaragaza Imana aho uri mu buzima bwa buri munsi. Bibiliya yatubwiye ngo dukwiye gupfa ku mirimo ya kamere kugira ngo imbuto z'umwuka zibone uko ziza. Pawulo ni umuhamya w'ibyo ndiho ndavuga. Yatangiye avuga ngo: "Nshaka gukora icyiza, ikibi kikantanga imbere, ikibi nanga kikaba ari cyo nkora." Hanyuma atera indi ntambwe. Urabona aho dukunda kuhashinga agati ntituhave, tukavuga ngo: "Erega ngo n'Imana irabizi ko turi abantu, ntimugakabye gukiranuka." Aho hantu Paul yaraharenze, aravuga ngo: "Noneho napfanye nawe, nzukana nawe, sinjye ukiriho, ni Kirisito aba muri njye." Arakomeza atera intambwe, aravuga ngo: "Noneho aho bigeze ubu ndirata." Muzi ibintu yirasa? Gukubitwa inkoni z'Abaroma zagira koroshe zizana inyama, inshuro bamuteye amabuye bagasiga yapfuye, akaga yatewe na bene se b'Abayahudi. En fait, iyo Imana ishaka kukwereka uwo uri we, ishobora no gukoresha mwene so musangire igaburo ryera. Iyo Imana ishaka gutesitinga aho ugejeje gukizwa, ishobora no gukoresha uwo wizeye, umugabo wawe, umugore wawe n'umwana wabyaye. Hanyuma kuriya kuntu wifata nibyo bigaragaza ubukristo bwawe nyine aho bugeze. Pawulo arakomeza, yaje gusoza urugendo avuga ngo: "Noneho meze nk'ibisukwa ku gicaniro." Ubundi uko dutinda mu gakiza niko twakagombye kuba turushaho kuba abantu beza, abantu bakundana, abantu batuje, abantu b'abagwaneza, abantu b'abanyamahoro. Ariko niba twarakwebye ya nzira yo kwezwa no gusa na Kirisito, tuzasaza twanduranya, tuvuga nabi, kubana n'abandi bitugora n'ibindi bisa bityo, kubera ko kamere ntabwo ikurwaho n'amaturo menshi watuye. Kamere ntitsindwa n'izina witwa mu rusengero. Kamere ntikugwaho n'umugisha mwinshi umaze kugira. Ikugwaho no kwemera gupfana na Yesu no kuzukana nawe. Niba dushaka urukundo, mureke mu byo dusengera mu minsi 40 tubwire Umwami ngo: "Mwami, iyi kamere yanjye." Wenda hari n'ibyo utiziho, uzamenya ari uko habaye impamvu ibyerekana. Umwuka Wera akora ibishoboka kugira ngo atwereke abo turi bo, ariko kuko tutazi, rimwe na rimwe iyi nzira yo kwezwa tuyikwepa, hari ubwo duhita tubyitirira abandi. Reka ntange urugero, wenda ntange urugero ku bubatsi ingo. Muzi ko mu rugo abandi bose ari babi, ari wowe mwiza wenyine? Abandi bose nta kigenda, ntibagira ibitekerezo byiza, ntibakora ibintu neza, ni wowe mwiza gusa. Kandi ukajya wumva uri mu kuri, ntumenye ko ikigutera kumera gutyo ni ubwibone, ni urukundo ruke n'ibindi bimeze bityo. Kuko baramutse ari n'abanyantege nke mu rukundo, wabazamura, ukabafasha guhindura imyumvire no kuba beza kurutaho. Ariko guhora witotomba, ukanabivuga bakabyumva, ni urukundo ruke wibitseho. Ntekereza ko iyo Umwuka Wera akweretse ibyo, ni byiza kubizana ku musaraba. Kimwe mu bintu tugomba kwitondera, tugahora ducunganye nabyo, ni ururimi rwacu, ni amagambo twatura. Ese amagambo twatura yuzuye urukundo? Arimo urukundo ku buryo abumva ibyo tuvuga bakira urukundo? Icya kabiri ni imitekerereze. Abaroma 12 umurongo wa 2 haravuga ngo: "Ntimwishushanye n'iby'iki gihe, yamara muhinduke mugize imitekerereze ivuguruye itari iyo kwa Adamu, imitekerereze irimo urukundo." Ikindi ni uburyo dukoresha ingingo zacu. Wambaza ngo kubera ko ururimi urutandukanyije n'izindi ngingo, na Yakobo yaravuze ngo ni ikibi kingana n'isi. Uburyo dukoresha ingingo, ntekereza ko umuntu ukunda ntabwo wamusambanya, ni nako Bibiliya ivuga. Ntiwafata umuntu mwacungujwe amaraso amwe ngo utinyuke gukora ikintu kizamubuza ubugingo buhoraho. Niba waravuye mu irimbukiro ry'ibyaha, ukaba uzi kurimbuka ukuntu ari bibi, ntabwo watinyuka gutuma mwene data wundi abura ubugingo ubigizemo uruhare. Dukwiye gutekereza ni gute dukoresha ingingo zacu zose. Hanyuma ikindi ni uburyo dukoresha iby'isi Imana yaduhaye. Ndiho ndavuga ahantu dukwiye kugaragaza urukundo. Imana yatanze iby'isi bihagije, gusaranganya nibyo byatunaniye. Iyo wohereje 10,000 mu cyaro kwa mukecuru cyangwa se kwa mwene wanyu, ubanza kubitongera. Ariko namwe mwigize mute? Mugira ngo i Kigali dufite aho ducukura amafaranga, muragira ngo tubigenze dute? Kandi iyo ugiye gukina billard usigayo 25, umutima utagucira urubanza. Mu rugo umugabo ashobora kuba ari we yinjiza, cyangwa se umugore akaba ari we yinjiza menshi. Nge kuri ibyo nta kibazo mbifiteho, ariko iyo bizamuye inaringe ugatangira kubabwira ngo muhimbe n'injye ubagize, ntariho ntabwo mwabaho, mwese murajya imitsi yanjye. Umutungo w'urugo ukawukoresha mu kwikunda wowe, mu kwikunda wowe. Isaha nziza ni iyawe, urukweto rwiza ni urwawe, imodoka nziza ni iyawe, telefone nziza ni iyawe. Umwana wabyaye mu nda kumuha bitanu bitanu ukabanza kubivugiraho nabi. Imana yatanze ibihagije ku isi. Ubutunzi bw'isi bufitwe n'abantu batageze kuri 60 mu maboko. Baramutse basaranganije, abantu bo ku isi bose babaho neza. Ariko uburyo dukoresha iby'isi bigaragaza urukundo ruke. Ntabwo ari ibyo gusa, ahandi hagaragaza urukundo ruke ni mu mibanire yacu n'abandi. Iyo tuvuze imibanire yacu n'abandi, nigeze kubivugaho, iyo tubona abandi bantu ari babi, tukabona abandi bantu badakora ibintu neza, tukabona, reka ntange urugero rumwe ku miterere y'abantu. Abakorerike ni abantu biyumva, bazi ko bazi ubwenge bwinshi kandi bakora ibintu neza pe, bafite leadership cyane muri bo. Ariko intege nke bagira, bazi ko abandi bantu bose ari ibicucu, nibo bazi ubwenge bonyine. Noneho bakora amasaha menshi bashaka gukosora iby'ibicucu byangije. Niyo miterere yabo. Aho niho bagira intege nke. Mu byo bagomba kuzana ku musaraba harimo ubwibone, harimo inaringe, harimo ako kantu nyine ko kwiyumva kuri hejuru y'abandi. Na disikuru zabo nyinshi ziba zirimo kwiyumva mu by'ukuri. Abandi bantu bose ntacyo bavuze, ni wowe gusa. Niyo mpamvu iyo akubwiye ngo tujye iriya, ibizapfamo hano hagati ntubimubaze, we aho agushaka ni iriya. Icyo bizagusaba ntukimubaze, ashaka ko muhurirayo. Icyo nashaka kuvuga ni ikihe? Mu mibanire yacu n'abandi dukwiye no gufasha abanyantege nke mu miterere yabo, niba tubakunda, niba tugira urukundo. Njye nabanye n'umudamu, njye ndi umumelancholique, we ni umuphlegmatique. Ni umuntu ukora ibintu neza ariko gahoro. Noneho mu myaka nk'ibiri ibanza byatunaniye kubana, nashaka ngo yihute nk'uko mbishaka, kandi ubwo atwite inda y'amezi nk'8. Noneho nkajya mubaza kutiruka, nkabaza kubera ko ukora ibintu buhoro. Noneho afite inda nk'amezi 8, nagiye Nairobi ngura omo nyinshi, mwumva ko twitegura kubyara. Kuva ku muhanda aho imodoka yansize kugera mu rugo byari nk'ikirometero kimwe. Nyimanukana mu kaboko, nyihageza numva akaboko kananiwe. Ijwi hita rirambwira ngo ibyo biro uwabigushira mu nda waba uciruka. Ndavuga nti hoya. Mbere yo kumusuhuza nabanje kumusaba imbabazi, kuko sinumvaga uko kuna, kuko njye nakuze mbyuka mu gitondo guhinga saa moya, saa 11, saa moya nkajya mu ishure, saa sita nkahita nahura ihene nkaziragira ndimo gutasha inkwi, hanyuma nkazamukana amazi n'inkwi n'umwana mu mugongo n'ihene, nkajya gushaka ibyo kurya saa 2 bakarya. Ku myaka 4 najyaga gutasha inkwi mu gihuru nkagwana n'inzoka mfite imyaka 4. Ku myaka 5 nateka inkono igasha nyine, kandi ubwo mvuye kuvoma ahantu munsi iwacu. Iyo inka itembye ikagwa, bayigarura ari inyama. Abantu rero nazamukana amazi inshuro ntabara. Noneho gushaka umugore rero muvugana saa 1 akaza saa 4, mana we! Muzi ikintu nasabwa? Byansaba ko manuka nawe akazamuka, tukagira aho duhurira kandi mu rukundo. Ibyo mvuze bishobora kuba kuri perezida wa korali n'abayoboye, bishobora kuba hagati y'umugabo n'umugore, bishobora kuba hagati y'abakuru b'itorero, bishobora kuba hagati y'abakorana umurimo w'Imana n'abakorana muri bizinesi n'ahandi. Kuko mu mibanire yacu harimo gukiranira imanza, habuzemo urukundo. Nitugira urukundo, tuzumva abandi, tubafashe mu ntege nke zabo, hanyuma bizatworohera kubana n'abandi. Ahandi hantu hagaragara urukundo ruke, kandi navuze ko hakagombye kuba hari stock y'urukundo, ni mu idini cyangwa mu itorero. Isi ntigira urukundo, byo biri nta kindi wabihinduraho. Isi ntigira urukundo. Mu isi haba inyungu, ntabwo haba urukundo. Ahantu ab'isi bakwiye guhungira baje gushakira urukundo ni mu itorero. Iyo mvuga itorero, ntimwumvire iryanyu cyangwa iryacu, ni umubiri wa Kirisito muri rusange. Bijya bimbabaza iyo umushumba umwe ashobora gutegura igiterane abandi badashobora kukizamo, hanyuma abatangiriye Isave n'abatangiriye Igahini n'abatangiriye Igihundwe n'abatangiriye abo bantu bakaba badashobora gusuhuzanya. Umuntu agashobora kuva Isave akajya gutaha ubukwe bwa mwene wabo bavukana mu nda Igahini, bakazahita bagufunga, bakazahita bagushira inyuma y'itorero. Niba ahantu honyine abantu bari bakeneye kubona urukundo ari mu itorero, ariko bakaba badashobora kurubona, ubwo ahasigaye ni ku isi itagira urukundo? Abenshi, ndavuga mu matorero, biratworohera kubaka ubwami bwacu kuruta ubwami bwa Kirisito, kuko ubwami bwa Kirisito bubamo urukundo rwuzuye. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege ngo umwizera atarimbuka ahabwe ubugingo buhoraho. Hanyuma biduha mu itegeko, aravuga ngo nimukundana nibwo bazamenya ko muri abigishwa. Ahandi hantu dukwiye kugaragaza urukundo ni mu mugisha Imana yaduhaye. Hano muhumve neza, iyo utitwaye neza mu mugisha Imana yaguhaye, Imana birayibabaza. Kandi nanone ushobora kubona impamvu igucisha bugufi, kuko Imana irwanya abibona. Reka ntange urugero. Pawulo ari mu bantu twakwita ibihangange mu byo kwizera. Yigeze kuvuga ngo kugira ngo ntazirata ibiruta ibyo nemerewe, ngo nahawe igishakwe, inkoni ya Satani yo kunkubita ibipfuzi. Ngo hanyuma asenga gatatu kose ngo Imana imukize, iramubwira ngo ubuntu bwanjye buraguhagije. Uyu mushumba wanyu wacu yigeze, sinibuka niba ari igitabo yabyanditsemo cyangwa ari inyigisho, ariko yavuze ikintu kidashobora kuzamva mu mutima. Yaravuze ngo yigeze gusenga ngo Imana imukoreshe ibitangaza nk'ibya ba bantu vugabutumwa bari mpuzamahanga. Ngo Imana iramubwira ngo mushumba, naba nkwishe, ngo ntabwo wakongera kuryama, abantu bose batonda iwawe, ubwo umugore n'abana baba babihombeyemo, komeza ukuri biraguhagije. Wawe nemeranywa n'ibyo Imana yamubwiye. Hari ibintu Imana yaguha bikakwica, noneho mu rukundo rw'Imana ikabikwima. Aho mvuze ni mu gukoresha impano. Umuntu asohora akarubumu kamwe katarakwira na Kigali yose, ipantaro agahita yambara nabi, wamutumira agahita abanza kukubaza ngo urampa angahe, kandi nabwo ubwo uraza ari uko yageze kuri konti cyangwa kuri mobile money. Hanyuma agatangira yemera ubutumire butanu umunsi umwe, bikarangira nta na hamwe agiye. Ibintu birimo urukundo ruke, kutamenya kwitwara mu mpano n'umuhamagaro n'imigisha Imana yaduhaye. Dawidi ari mu bantu Imana yazamuye, imugirira neza, ariko kuko atamenye uko yitwara mu mugisha, byarangiye akoze amakosa menshi, arimo gusambana no kwica no gukora amafuti menshi. Ni bimwe mu byatumye Imana itamwemerera kubaka urusengero, kubera ko yari yarakoze nyine amafuti menshi ayakoreye mu mugisha Imana yamuhaye. Rimwe yigeze kubara Abisirayeli, abwira umugaba w'ingabo ngo amubarire ingabo batabarana kugira ngo yirate amaboko. Umugaba w'ingabo aramubwira ati: "Ariko mwami, abantu uko ari ab'Imana, Imana yagutabaye kera nta n'ingabo ugira, ubu utangiye kumva kuri." Aravuga ati: "Itegeko si ugusaba, nkubwiye ngo ubare abantu." Arababara, ababaze, Imana iravuga ati: "Dawidi, ni uko utangiye ubu, ni uko utangiye." Byaje kuvamo urupfu rw'abagabo 70,000 bazize mugiga ivuye ku bwibone bw'umwami. Bijya bintera ubwoba iyo dutangiye kwirata iby'Imana yakoze, kandi tukabyirata twakuyemo Imana, tugaragaza ko ari amaboko yacu, ari imbaraga zacu. Ngira ubwoba bw'ibizakurikiraho. Nzi abantu benshi bahawe umugisha, Imana irabazamura badafite ubushobozi bwinshi, hanyuma barazamuka, barazamuka, bafatwa n'uyu mwuka. Akenshi birangizwa no gucishwa bugufi. Kuri nge, twahitamo guca bugufi mu rukundo hataraza impamvu iducisha bugufi, kubera ko impamvu ziducisha bugufi ziba ziri ahantu hose. Hanyuma iyo tuvuga gutanga urukundo, nta muntu utanga icyo adafite mu bubiko bw'umutima we. Ntabwo wabona icyo utanga uramutse ubifite mu bubiko bw'umutima, wabona icyo gutanga. Tugarutse ku mibanire, nta muntu yananirwa kubana n'umuntu yihangana, n'umuntu uciye bugufi, n'umugwaneza, n'umuntu ubabarira. Ntawananirwa kubana nawe. Kimwe mu bizagaragaza ko ufite urukundo ruke, nubona abantu baguhunga, abantu batishimira kuza kuri wowe, batishimira kubana nawe, hari ikintu bahunga, kandi icyo kintu dushaka twacita urukundo ruke. Iyo urukundo ruhari mu mibanire yacu, twishimira ubudasa tukabwizihiza. Kuba tudasa mu mpano, tudasa mu miterere, tudasa mu mikorere, ntabwo ari ikibazo. Iyo hari urukundo, ibyo turabyishimira tukabyizihiza. Hanyuma dukwiye kubaho kutugengwa n'urukundo. Hanyuma rero mu gusoza, nagira ngo mbabaze: ni iki Imana itakoze kugira ngo tugire urukundo? Nasomye umugani Imana yaciriye Abisirayeli, iravuga ngo umugabo yakoze projet yo guhinga, ngo ashaka ubutaka bwera cyane, ngo arangije ubwo butaka buhinga mu buryo bwiza, arimburamwo amabuye, asigaza ubutaka bwiza, ashiramo n'ifumbire. Ngo aricara, ngo ashaka umuzabibu mwiza, qualité ya mbere, aba ariyo atera. Nyuma ngo atekereza ko hazaza ibyonyi, ashyiraho clôture. Ngo atekereza ko n'izuba rizava, yubaka umutaka kugira ngo izuba ritica uruzabibu. Ngo atekereza ko uruzabibu ruzakenera n'amazi, acukura urwina, ashyiramo amazi. Hanyuma atekereza ko uruzabibu ruzakenera n'umukozi wa buri munsi. Ngo yari yiringiye ko, Banyarwanda namwe Banyarwandakazi, mukurikije ibyo Imana yakoze, Imana yari yiringiye ko dukundana. Hari abantu nzi, ninjira muri iki gihugu 96, ngira ngo batari bafite ikintu na kimwe, ubuzima bwari butaryoshye cyane. Hanyuma Imana igenda ibaha umugisha. Imana, hanyuma ibyo Imana yari yiringiye kuri bo, isanga ni indibu. Umuntu agatangira kumva umugore umwe atamuhagije, agatangira kubona ko akwiye kuganira n'abandi bagabo, anywa akantu, agatangira kubura umwanya wo kuza mu rusengero. Agatangira kubona ko gusenga ari iby'abantu baciriritse, agatangira indibu zikiyongera pe. Nabibonesheje amaso. Hari uwo duheruka guhora mu muhanda arambwira ngo: "Desire, nzakugonga upfe." Kandi ntitwaherukana. Namaze se uzampora iki? Arambwira ngo nuko twasenganye ngo bikaba byarananiye, ngo kandi ukaba ukibirimo, ngo iyo nkubonye iteka ngo umutima urangya, ngo nibuka bya bihe twagiranye handi na hahandi, ngo nkumva icyaba cyiza ari uko wapfa. Ibaze kuba umuntu asigaranye umutima umeze utyo. Uba ugiye mu butabera ukareba imanza z'ubutaka ziriyo, kandi z'abavukana, utagira ngo ni iz'abantu bakure. Wibaza ubu tuzi icyo Imana yakoze ejo bundi, ko twese nta kintu twari dufite. Ineza y'Imana ikweretse ejo bundi, ugera igihe wumva Imana utakikeneye. Imana uyibwira ko hatambika wakwijyana, utazi ko imbere hari ikorosi rizatuma uyishaka. Ntuzakore ikosa ryo kwimura Imana mu buzima bwawe. Ntuzakore ikosa ryo kumva ko udakeneye Imana. Umugisha wose uzagera, icyubahiro cyose, kure hose uzagera, Imana izakomeza ibi ya mbere. Yenda ushobora kubwira Imana ati: "Imana, ndi umunyantege nke, yego nananiwe, na hano natsinzwe, ariko uracari Imana. Uzamfasha mpave nongere nsubire ku rufatiro rwiza." Ariko ntuzakore ikosa ryo kwimura Imana mu buzima bwawe. Hari ingo nyinshi zitagira Imana iwabo, bayigira mu rusengero rimwe na rimwe baje hano, kandi abantu basigaye bahimba n'impamvu zo kutaza mu nzu y'Imana. Bene ntaco Imana yatweretse urukundo. Jenoside yararangiye, hanyuma Imana iratwubaka. Tumaze imyaka 30 nta ntambara ihari. Mwampereye Imana icubahiro. Mwari muzi ko Somaliya bamaze imyaka 30 bagwana, imyaka 30 badahagaritse? Muzi ko muri iyo myaka 30 Kongo itaratungana? Reka mvuge hano hafi yacu. Mutekereza ni iki Imana itakoze ngo itwereke urukundo? Niba yaratumye wiga uri imfubyi, niba yarakwambitse mu buryo butangaje, niba yaratumye ushaka, hari abantu mungana bataragira ayo mahirwe, niba warabyaye, hari abandi basengeye urubyaro imyaka mirongo ingana n'iyo umaze ushatse akaba utarabona umwana, ni iki Imana itakoze ngo ikwereke urukundo? Igikomeye rero, inyiturano y'Imana ni iyi. Icyo Imana idutegerejeho ni uko twerekana urukundo. Umunsi umwe abantu bagiye muri Isirayeli, Abongereza bigeze kwandika ijambo hejuru y'imva ya Yesu. Kuri ubu banza ritakihari. Iryo jambo riri muri Yohana wa mbere 3:16. Nararisomye ubwoba buranyica. Nibwo bwa mbere numvishe ryinjiye mu mutima. Rivuga ngo iki nicyo kigaragaza urukundo icyo ari cyo: ni uko Yesu yitanze ku bwacu, natwe ikidukwiriye ni ukwitangira bene data. Byibuze ukarokonesa ko Imana yakwambitse, ntubike imyenda 200 mu kabati udakeneye, hari abantu bakeneye umwenda umwe wo kwambara. Byibuze ukibuka ko Imana yakugaburiye, ugashaka undi muntu wagaburira. Ibyo gusa byoroshye, ukabereka urukundo. Ukibuka ko Imana yaguhaye ihumure, ukibuka ko hari abandi bantu bakeneye ihumure ubigizemo uruhare. Ibyo byonyine. Mu mibanire yacu dukwiye kugaragaza urukundo, kandi ku kigero nk'icyo wikundaho. Kunamisha amaso dusenge, kunamisha amaso dusenge. Numva ntacyo itakoze ngo itwereke urukundo. Yatweretse n'ururenze ubwo twatekereza ko dushobora kubona. Icyo dutegerejeho ni kimwe gusa, ni uko tugwereka abandi. Mana ya Aburahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Isirayeli, uri uwo kwizegwa, uri uwo kwizegwa, uri uwo kwizegwa, uri uwo kwizegwa, uri uwo kwizegwa. Ntabwo twabaho tutagufite. Watweretse urukundo ku kigero gikomeye. Turasenze kugira ngo udushoboze gupfa ku ngeso, udushoboze gupfa ku byo twibwira, udushoboze gupfa ku mitekerereze ya kera, udushoboze gupfa kuri kamere kugira ngo dushibukemo urukundo. Urwo rukundo ruhinduka imbuto twasangiza abandi. Warakoze kuduha agakiza, warakoze kuduha gutsindishirizwa, ariko turasenze, Mwami, muri ya lisite ndende y'ingeso zikidutsinda, nyuma y'aya masengesho cyangwa muri yo, ugira icyo ukora mu guhinduka no gusa nawe. Dushoboze mu guhinduka, Mwami, dushoboze gupfa ku ngeso, dushoboze gupfa ku ngeso. Umwuka Wera atumurikire iziri gushibuka n'izabaye ibigugu zose, uzikuzeho imbaraga zawe, udushoboze gusa nawe. Mu izina rya Yesu, amen. Reka dukomere Imana amashyi.